ndabasuhuje cyane mbifuriza umugoroba mwiza ntabwo twari duherukanye yambi yambi ariko murabizi igihe twari turimo turibuka Jenoside ku nshuro ya 30 yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mwese aho muri impore kandi mukomere turi kumwe ariko natwe twagarutse nk'inzozi loto twagarutse dufite byinshi dukomereje aho twari tugeze ariko mbifuriza no gukomeza kugira amahirwe no kugira amahirwe muri byose muri jambo rimwe abe mu kinire abe mu kazi mukora mu byo muwamo byose murabizi nge ndi Christella nk'ibisanzwe tuba turi kumwe ubundi buri munsi kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru aho tuba turi mu gitego kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu isaha ya saa mbiri z'ijoro cyangwa hanyuma ku cyumweru akaba ari umunsi w'impamo jackpot hahandi tugeze kuri 60 million ku mpamo jackpot tuzafata vuba cyane bidatinze ariko hagati aho nkwibutsa ko ikiganiro cyacu gica kuri TV One no kuri Radio One 91.1 ndetse no kuri YouTube kuri TV One Rwanda hari naho wahadusanga tuba turi live igihe ushaka gukurikirana ikiganiro ubwo rero murabizi uko bimeze ko mwadusanga nibyo tuba turi gukora murabizi ko tuba turimo turashaka umuwina iyo turi mu gitego no kuba buri munsi dushaka umuntu watsindiye miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda ariko nanone iyo bigeze ku cyumweru nabo tuba turi gushaka umuntu uhuza imibare itanu ariyo igize impamo jackpot yacu nsubi inyuma gatoya mu gitego murabizi ko tuba dufite dushaka imibare itandatu kandi itondekanyije neza uko bikwiye ushobora gukina ushyizemo imibare yawe cyangwa se sisiteme ikagufasha gukina iguhitiramo imibare ibyo byose ni ibintu bikunda nkwibutsa rero ko imibare yacu y'uyu munsi cyane cyane ko turi kwibanda ku mpamo jackpot igomba kuba itanu igihe wayihujije murabyibizi ko amafaranga yawe turayaguha cyangwa se mushobora no kuyahuza muri benshi imibare kuyihuza muri benshi nabwo turiyaranja tukareba ukuntu tubagenzereza cyangwa se tuyabagabanya amafaranga yanyu mukayabona ubwo murabizi ubu twafatiyeho ubu twacanye indege twakomeje gushaka abanyamahirwe cyane ko muba muri benshi mbibutsa ko ku kwezi kumwe mu kwezi kutoroshye ariko ni ukwezi gushobora guhindura ubuzima bwawe simvuze ko wenda ari impamo ari inzozi loto yaguhindura ubuzima mu buzima ariko nanone ushobora kumenya ko hamwe n'inzozi loto nabwo ushobora kumererwa neza utsindira miliyoni cyangwa se ziriya miliyoni 60 wabwo nahaweho gukina wikandira akanyenyeri 240 urwego hanyuma ugakomeza cyangwa se ukaba washaka gukoresha gukina online uciye kuri website yacu ni wa.inzoziloto.rwa cyangwa ukaba wareba umu agent nawe aba hari akaba yagufasha gukina igihe ubyifuje donc nuko bigenda ibyacu ntago bitinda nuko biba bimeze hirya no hino nukuri nta muntu utemerewe gukina keretse umuntu uri munsi y'imyaka 18 y'amavuko nkuko mpora mbibabwira hari atuba dukeneye abantu bakuru bazi ibyo barimo bazi n'ibyo bari gukora ntago tubwira abana tubabwira ngo mukine imikino y'inzozi loto nukura uzakira ko turacyahari ariko nonaha ubyihoreye rwose tuzagutegereza Alright nuko biba bimeze hanyuma ikindi nakwibutsa nuko tuba turi muri ya promotion ntago iravaho imwe yo mu gitego imwe kwambariza kwa gatandatu hamwe ugura amatike abiri bakakongeza indi imwe iriya nayo ishobora kuguhesha ubushobozi bwo kuba watsinda nkwibutsa ko gukina kenshi bigufasha kuba itaburamo itike yawe rimwe na rimwe hari n'igihe bitakunda ariko birakunda kenshi so mugerageze mu bushobozi bwanyu ukine mu rugero utangiza cyangwa se ngo usesagure wowe uko ubyumva ikofi yawe imeze nahawe aho gukina ibyo bintu umaze kubimenyera birasobanutse yes ubwo rero ntabatindiye iminota yacu irimo irihuta mbere ko tujya muri iriya tombora yacu nyirizina reka tubanze turebe umuntu watsinze mu minsi yashize ubwo ni ukuvuga ngo mbere kiriya cyumweru uwo muntu noneho araza kuduha ubuhamya namara kuduha ubuhamya turagaruka mu kanya gatoya mwebwe ntimujye kure ikintu inama nagira ku bantu gucika intege ntabwo ari byiza keretse nyine ubikoze nta gahunda ufite ari uguta umwanya wawe ariko ubikoze ubyitayeho kumva ubikunze byanze bikunze uratsinda nitwa Magnifique Simbi ukuntu namenye inzozi loto nayumvise kuri radiyo hanyuma numva ibyo bavuga nkurikiza amabwiriza nkanda imibare njya ninjira muri mu mukino nkajya nyina rimwe na rimwe ubundi rimwe si nyine ariko nkumva ko ngomba gukomeza gukina kugeza nsinze so ejo ku itariki 12 saa sita za 10:18
mu matike nakinnye ejo iyo ngiye n'ejo yabashije gutsinda mu matike yose nakinnye byanejeje nishimye cyane kubona negukanye intsinzi nkaba mbwira abandi bantu kwitabira gukina ko ntabwo ari ibintu bihambaye bifata umwanya mutoya kandi birakunda ntabwo nibuka neza igihe natangiriye gukina ariko ni nko mu kwezi kwa gatanu cyangwa kwa gatandatu k'umwaka washize najyaga nyina buri munsi rimwe na rimwe cyangwa ngasiba byabaga byatewe n'ukuntu nifashe nyine kuri momo yanjye biroroshye ni gukanda imibare kanyenyeri 240 urwego kemeza bakomeza ugakina hari igihe najyaga numva ncitse intege rimwe na rimwe ariko nkavuga wenda ejo bizakunda kubera ko mbikunda nabaga numva igihe cyose mfite umwanya ngomba kubikora so niyo mpamvu nakinaga amatike menshi kugira ngo ngire amahirwe gukina amatike menshi rero nabyo bituma umuntu agira amahirwe kuko harimo na promosiyo zo gukina kubera ko narindi gukina mu gitego miliyoni so ndashaka no gutsinda mu mana jackpot Isimbi magnifique muramubona ko ari umwana muto kabisa n'umukobwa w'ikiri inkumi ikiri muto ufite ubushake bwo gukira yaragerageje akubwiye ikintu urugendo rwe rutari rumworoheye muri ubu rugendo rwo gukina imikino y'inzozi loto akina bikanga ariko byageze aho birakunda nikikubwira ngo nawe waba uri umukobwa ukiri muto yapfa kuba ufite ya myaka navuze 18 waba uri umusore se waba uri umumama waba uri umupapa waba uri umusaza waba uri umukecuru ni ukuri ntawe ukubujije gukina fata amafaranga ibiceri byawe 300 ni ku gitego ni kwita ikibi gura ushobora gukira amategeko ushoboye bitewe n'ubushobozi ufite ariko nanone ushobora n'iki kindi kirenzeho kuba wakina impamo jackpot na amafaranga 500 itike yacu ngayo nguko rero nababwiye ko twari dufite umunyabuhamya ariko noneho ubu twinjiye muri tombola nyirizina ubu tugiye gukaraga dushaka umunyamahirwe waba koko yaratsindiye izo miliyoni 600 ari amafaranga menshi ni ukuri navuga ngo ibintu byo guhindura ubuzima ariko noneho ari amafaranga ya guhindura ubuzima ukava ahantu hamwe ukagera ahandi muri make mbifuriza amahirwe njye nicyo mbakorera mbibutsa gukina mbabwira murabizi ko ntajya mbabeshya mbabwira nti mukine mu rugero ko nkongera nkanabwira nti munakine wowe nahawe ho kureba ukareba icyo dukora ubwo rero abantu bari ku ruhanga rw'ibyuma dufashe twinjire muri tombola nyirizina dushake umunyamahirwe watsindiye izi miliyoni nitumubura rwose ni ukwihangana iyi ni draw yacu y'ijana na 2022 kumwe ni impamo jackpot inagari ntabwo ari igitego ni impamo jackpot ijana 2022 ku munsi wa tariki ni 14 z'ukwezi kwa kane umwaka ni 2024 kabisa kuri no saa ya saa mbiri n'iminota 11 mwabyumva ubu twagiye murabona ko imibare yatangiye kuza nyamuneka mube hafi murebe n'ayo matike yanyu munarebeho kubera ko ufite message bo bakiniye mbese murabizi ukuntu bigenda yes ubwo rero reka turebe iyi imibare yacu 5 yabonetse hanyuma hakaza kuboneka undi mubare uwa gatandatu ntabwo ari mu gitego uriya mubare wa gatandatu ni wa bonus bimwe twatsindiraga amafaranga 500 twatsindiraga 250 2500 murabyibuka uko byagendaga imibare yacu rero yanabonetse mutagira ngo ibyacu biratinda imibare yacu ni 30 18 10 27 4 hanyuma umubare wa bonus cyangwa se umubare w'ubuntu ni uriya 32 ndabibutsa ko iyi mibare ntabwo ugomba kuyitondekanya kutya imeze upfa kuba uyifite mu itike yawe vraiment biba bihagije ndayisubiramo ni 30 18 10 27 4 n'umubare wa bonus ni 32 iyi ni imibare yacu iyi ni ya tombola yacu muri rusange donc iyi ni impamo jackpot uyuza kuba ufite iriya mibare telefone yawe bisomye mu bundi buryo murabizi niyo mabwira nti ebana
mushyiremo agatege turebe ko bizakunda. Ndabibutsa rero mwebwe muri hirya no hino ahantu dufite amashops cyangwa se aho tuba tubarizwa abari Kayonza, i Musanze, i Rubavu ndetse no mu mujyi wa Kigali, mujye munasimbuka munarebe mukine n'indi mikino ko irahari ikikaraga, hari imikino myinshi itandukanye, munagereyo munasobanukirwe byinshi, musura ama site yacu ni wa3@inzoziloto.rw, urebe byinshi bigiye Jesse nabone mu minota 15 kuko numba mbabwira ibintu byinshi bifite akamaro, hari nibindi nabyo bifite akamaro cyane, ariko noneho mba mbabwira ibyibanze ushaka kugenda rero kumenya ibyacu nuko twimeze nuko twifashe n'uburyo tubayeho n'uburyo mbese gahunda zose wadusura nyine ku mashop aho wegereye cyangwa se ukajya kuri website yacu hari naho ushobora kuhakinira. Ndabibutsa yemwe yemwe ejo ngundi mu kwa gatatu murabyibuka ko twari turi mu kwezi kwa mama, nukuri byaranshimishije ko nagiye kubona nkabona abamama barimo baragenda batsinda byazanshimisha cyane. Mwari cyangwa umutegarugori mumbabare namwe abagabo mbifurije amahirwe pe, ariko umumama rwose watwara miliyoni 600,000 rwose byadushimisha, ko n'umupapa nawe tuzishima cyangwa se umusore cyangwa se umukobwa byose uko ubishaka birashoboka. Icyo nkwifuriza cyonyine mu bubi buzima nayo mahirwe ni ukukurikirana mujye muba muri tayari igihe cyose turi gukina, yaba ari impamo jackpot cyangwa se yaba igitego, ujye uba igihe cyose wakinnye ujye ufite telefone yawe hafi, kubera ko hari igihe tuguhamagara kuri bose babireba kugira ngo abanyarwanda bakumve ko ari wowe watsindiye ayo mafaranga. So mujye muba mufite telefone yanyu hafi, mujye mucajinga kabisa saa mbi zigeze zijya kugera mwicaye imbere ya TV One munande beturebane cyangwa se ku gutwi kwawe rwose akaradiyo kawe ni kakuve ku ruhande, ube uri kwiyumvira Radio One ni kuri 91 n'igice kimwe, kandi uri mu modoka se umva wicaye witurije ushobora kujya kuri YouTube ukatureba ukadukurikira, tuba turi live buri munsi saa mbiri. So ayo makuru rero mbahaye muyakoresha icyo mushaka. Icya mbere ni uko twebwe turi hano kugira ngo tubahe cash twiteze imbere, ariko nanone duteze imbere siporo yacu nyarwanda, murabizi ko aricyo tugamije kugira ngo tugire ibikorwa byinshi bya siporo muri iki gihugu cyacu n'ibihari tubizamure. By the way nkomeza kwihanganisha abafana ba Liverpool n'abafana ba Arsenal, mukomere cyane n'umunsi n'ibyari biboroheye nihangane rwose, iyo mpamvu ngiye nkurikirana umupira mutazajya mugira ngo mba mbivuga ntabizi, nkurikirana umupira mba nditse ijisho, mbibutsa ko amashuri aratangiye abana bazajya kwiga ejo mwababyeyi mwe mushake Minervale ehe, amashuri yatangiye abana bacu bagiye kujya ku masomo, ba papa ba mama badamu bagabo nababwira iki, ngewe ibyanjye ngibyo amakuru yanjye nayabahaye, abana bazajya ku ishuri amahoro, muzahe muronke babyeyi, mbifuriza kubona Minervale Imana izabashoboze kuko ntabwo byoroshye hanza. Alright, rero reka mbasezere, ndabashimiye abantu twari turi kumwe, mukomeze mugire ijoro ryiza kandi mukomeze mugubwe neza n'ibiganiro TV na Radio One yabateguriye, nge ndabashimiye Imana ibarinde, bye bye.